nyashyireho. Jani, ni make yasatu yazamura. Nanjye nshizeho bitanu. Inoti y'ibihumbi icumi ku muntu uri bwandike komantere ya mbere akatubwira umuntu wambitse ni umuntu usanzwe yambika abantu hano mu Rwanda. Harimo twagiye twakira hano by'umwihariko. Aba bambaye koko. Mufore nakahe kazi watangiriyemo kugira ngo twumve ibi ngibi noneho byo kwambika abantu uko byaje kuza. Akazi natangiriyemo ni akazi gasanzwe ko gukora ahantu babaga ama chicken inkoko. Niho natangiriye. Wari umubazi? Ntabwo nabagaga, haba harimo ubuntu byinshi bitandukanye, ababaga, abazoza, abakuramo, wenda nk'ari amaguru kuyoza, ibintu nk'ibyo. Kwaba ari ukujya guhaha, umva ukayoberwa se ndahaha. Uko babyita ntubizi. Biba bitandukanye n'uko muri Afurika tubyita. Gusa wenda biba byoroshye kuko urabireba ukabimenya kandi haba hariho ibiciro wabona uyafite ukagitwara. Waba wakimenye. Ubwo nyine hari ibyo tutamenyaga. Ni ibiki se byakuyobeye bwa mbere mu guhaha? Ikintu cyanyobeye ni watermelon. Nagize ngo ni igihaza. Ese ukari uruhaza witwaye? Ahubwo bwa mbere dushobora kuba twaratwaye tuzi ngo ni igihaza. Turi ni igisenyi. Ntago twumvaga nyine ko twavuga ko turi impunzi. Kubera ko ikibazo si uko byabaga biduteye isoni. Ahubwo ba bandi bumva nyine niba uri impunzi, uri umuntu ushobora kuba utuzuye, uri umuntu mbese utabona n'agaceri k'ijana. Umuntu utishoboye umuntu. Umuntu utishoboye nyine uri aho wanasuzugura. Tuko bikaba ngombwa se ko twabikipinga ku ruhande ariko kuri twebwe twabaga turi proud n'ahantu tuva. Kugeza uyu munsi wabihagaze gute rero? Yes, cyangwa gusa kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Isimbi TV. Nizere yuko umeze neza aho uri hatandukanye ku isi, mu gice uherereyemo, mu gihugu urimo, mu mujyi urimo, mu cyaro urimo, aho uri hose ku isi. Ndagusuje kandi nkwifurije kugubwa neza. Kuri wowe utameze neza, kuri wowe ubuzima bugoye, kuri wowe ufite byinshi bimugose cyangwa bimubangamiye ubuzima bwe, humura, ihangane, komera. Mu buzima niko bigenda. Uyu munsi umuntu abameze nabi, ejo bikamera neza, vice versa. Uko byagenda kose mu buzima, tugomba kubaho duhatana. Nta mpamvu yo kwemera gutsindwa ugihumeka, kuko guhumeka nicyo gishoro cya mbere Imana yaduhaye. Iyo guhumeka byahagaze, tayari. Tuba twahinduye icyicaro, twagiye ahandi. Buri muntu agomba kuzanyura mbere y'uko umunsi w'urubanza ugera. Mango 4G bafite internet nziza ya mbere igezweho mu Rwanda. Ku muntu ukeneye internet, ndaguhitiramo Mango 4G. Mu gihugu hose bafite amashami. Ikindi urishyura 36 gusa bya internet, bakaguha telefone ya smartphone yitwa AKAZI 4G smartphone. Hamagara 255-50 bagufashe. Ndi kumwe n'umutumirwa wanjye w'umunsi wa gatanu. Umutumirwa uvuye muri Amerika. Umutumirwa wambaye neza cyane. Umutumirwa wanjye ku Isimbi TV yambaye amabara asa na Isimbi TV. Umeze neza? Udaseka se? Janine, umeze neza? Ni sawa. Biragenda? Biragenda. Reka mpere ukuntu bagusutse. Ifoto ni sawa kabisa. Gira gutya turebe. Wambonye? Gutya ni sawa. Umuntu arabizi. Sha kabisa. Hanyuma wambaye vest nziza cyane. Nziza cyane, natinye gukoraho. Na mikoro wayiyambitse, natinye gukoraho iyo ntaza kuyanduza. Ndakabije se? Ndakabyara. Yambaye neza kabisa mu buryo bugaragara, uhereye ku rukweto kugeza hejuru. Ni umudamu w'inshuti yanjye. Tumaranye imyaka myinshi tuziranye. Janine, biragenda? Biragenda, amahoro. Ikaze ku Isimbi TV. Murakoze cyane. Warebaga abandi. Ubusasa abantu baragukanuriye ari benshi. Ni benshi se buriya? Abantu barenze umwe baba ari benshi. Biba byonyine uko tungana hano. Oya ni benshi. Dupakiye muri fusasa twakwirwamo. Ndabizi ko ari benshi. Kwasabe ni benshi. Uko byagenda kose. Yego, n'uyu mutumirwa tugiye kuganira nawe. Turaza kuganira utuntu n'utundi mu buzima, tuganire kuri business by'umwihariko ukuntu yambaye. Uyu muntu afore, ndashaka muri komantari mufore ngo
ninde muntu wambika abantu neza hano mu Rwanda wambitse uyu mudamu hagashya ndashaka mufore muri commenté umuntu bishobora ndareba icyo namukorera gishoboka mu bifore umuntu uza kuba uwambira akavuga ati nkurikije cyangwa bari ntago muri titire turi bubishyiremo ra ariko ntacyo ntago turi bubishyiremo ninde wambitse uyu mudamu ninde wambitse uyu mudamu umuntu ubimenya bwa mbere mwemere inoti 5000 arama nimero ya mobile money nyashyireho Jani ni make yasatu yazamura nanye cyezeho 5 inoti 10,000 ku muntu uri bwandike commenté ya mbere akatubwira umuntu wambitse ni umuntu usanzwe yambika abantu hano mu Rwanda harimo twagiye twakira hano by'umwihariko abambaye koko mufore umuntu uri buwa mbere apana kuba wakopeya abandi harantu yo posting ifoto oya ntugira umuntu muri family ubibwira ikiganiro kirasohoka ntabyo dushaka umuntu twere 10,000 yinjiye muri weekend akeye twagereka twinjire mu kiganiro Jeanine niyo tuyoganira nawe ni umudamu wirwanye ni umudamu ukora ibintu byiza cyane ni umudamu wanyuza ahantu hakomeye cyane hagoye cyane ariko ubu noneho uri ahantu heza cyane nifuza ko mu bantu badukurikiye namwe mwaza kwicara mu gatega amatwi mugakurikira ikiganiro ku buryo uza kugera ku musozo w'ikiganiro wagize isomo ukuramo mu kwiyubaka no kwiteza imbere ntago wasa gutya byiza byarakorewe kandi ntago gutya yavutse mu ngumi nyinshi cyane bigoye ndavuga ingumi z'ubukene ntago ari ingumi zo gukubita zankoni nyiryo bitanye nayize nizo gukubita oya ariko ubu ngubu bimeze neza cyane Jeanine bibwire mu buryo burambuye ubundi Jeanine ni muntu ki Jeanine nitwa uwamahoro Jeanine navukiye muri Congo ariko mvayo ndi mutoya ku buryo unahambajije sinahamenya niyo wahantereka ntago nahamenya ariko wavukiye barahakubwiye ababyeyi barahambwiye nahagana hese Jeanine sibwo si muri munguri naho ngaho tekereza ko araho niba ntibeshye abo mwavukiyeyo hamwe bari bukurebe nzi neza ko ari benshi koko muri Congo baze kutubwira niba utibeshye baze kumbwira ko ntibeshye kuko hari igihe umuntu akora ikiganiro akibeshya akantu ugasanga muri commentaire baramumanutse koko bati watubeshye ntabwo ari aho ngo wavukiye nimusanga ntibeshye mu nkosore ni uyu nguyu tujye kuganira nawe uwamahoro Jeanine uri muntu cyo ugikomeza ubwo ndi umumama mfite umwana umwe n'umugabo umwe kugira babiri sinzi nabyo kugira babiri birashoboka wabihisemo oya ntabwo ndabihitamo ntuzanabihitemo ubwo ni umugabo umwe n'umwana umwe nkaba ntuye muri Amerika muri leta ya Ohio umujyi ni Columbus ndumva ari ibyo mwejeje iki muri Columbus twejeje sino hari urubura gusa namwumvise muri make ni uwo nguwo tugiye kuganira ku rugendo rw'ubuzima bwe kugeza ageze muri Amerika hejuru y'ibyo ngibyo ni umwe mu badamu bambika abantu muri Amerika muri leta zitandukanye si ngombwa ngo ube uri aho ngaho muri leta atuyemo aho waba uri hose baraderivaringa bakugeraho bagufata ibipimo babikora mu buryo buri professional ariko ndashaka tubanze duhere ku nkuru y'ubuzima bwe hahandi umuntu yumva atese kugera muri Amerika nanjye koko birashoboka ese koko naba ndi muri ubu buzima bikazahinduka nkabona ikintu nkora naba ndi muri ubu buzima nkambara neza naba ndi muri ubu buzima nkabasha kubona icyo kurya bigashoboka naba ndi muri ubu buzima nkagera muri Amerika reka twumve inkuru ya Jeanine mbere y'uko ajya muri iyi business turi buvuge inkuru rero y'umuntu ubuzima bw'umuntu aba yurebure wenda hari ubwo ndajya ntaruka turasoma amapaje ashoboka turavuga ibishoboka iki ni igitabo tugiye kurambura cya Jeanine uraduha paje wumva twihuta ariko kubera ko twicaye tukagira n'amasaha n'iminsi myinshi ntacyo turakoresha nk'amasaha 7 gusa suwe ufite bateri ishema ufite bateri ntabwo twareze amasaha 7 ntacyo ni umucamake ubwo navukiye muri Congo ariko namenye ubwenge nisanga ahantu bita ku gasozi k'umugisha ibyumba
ku gasozi k'umugisha niko tukita ubwo yuvuze agasozi k'umugisha abantu bahabaye bahita babyumva kuko twahagiriye umugisha ntekereza ko yo ntahaba yo ntahisanga ntago mba narageze muri Amerika niyo mpamvu yego si kuri bose kuko hari abataragenda ariko nkatwe twagiye twumva ko na gasozi k'umugisha rero nakuze nisanga kuri aho gasozi k'umugisha ubuzima bwanjye ntekereza ko ariho niho bwatangiriye kuko niho nisanze nkaho muri kwangwa si impazi muri icyo gihe iyo wiyibuka uri ku gasozi k'umugisha ngira ngo niho bitaga gihembe ngira ngo ni gihembe iyo wiyibutse ugasubiza inyuma ubuzima bwawe icyo gihe ukiyibuka ukiri kuri ako gasozi wibuka ko Jeanine yari amerewe ate yari mu biki icyo gihe nibuka wenda ndi nka gardienne mutoya mu kujya ku shuri ugataha nibwo buzima ngo nahinge gardienne mpingira primaire mpingira secondaire kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatatu mu kihe kigo cya gihembe ecole secondaire de gihembe do gihembe ubwo ni hari umuntu witwa niba ari Gatsiri wambwiye ngo niba hitwa ngo iki Gatsiri hari izina yambwiye Gatsiri ngo si agasozi k'umugisha ra ngo niba gis niba ari gisiri niba ari gisiki hari ukuntu yahambwiye ariko numvise nyine ari gutyo ubwo ni gutyo ubuzima bwe bumeze gute se icyo gihe mu buto bwawe ntago byari byoroshye urabyumva ubuzima bwo mu nkambi tegereza bimwe batanga rimwe na rimwe hari uburyo byashiraga ibindi bitaraza bikaba ngombwa ko mujya ahantu kwikopesha ku buryo ibindi biza byarashizemo urabyumva ntabwo rero byari byoroshye ariko imana yarakurinze twese n'abari bahari mbonayo no kubasuhuza bakomere cyane abo twabanye igihembe ntabwo byari byoroshye niki kitari cyoroshye rero ni ubuzima muri rusange sabe ibiryo urategereza baguhereza ibyo kwambara byo nta nibyo batangaga ibyo byari bikomeye cyane udafite nk'abantu bo muri famiye baba hafi washoboraga no kuba wakwambara umwenda umwe umwaka wose cyangwa amezi menshi ariko Imana yaradufashije ntabwo byagaragaraga ku buryo twageraga n'ahantu ntumenye ahantu turutse nanjye niyo nibajije njya mpura n'abakobwa babaga iki gihe icyo gihe hari n'abo twahuraga muri ibyo bereka nkabona barasa neza akambwira ati mvuye mu nkambi ntareba nkabona yambaye agakweto keza usibye ko nk'iyi ngiyi wenda iyo bitari gushoboka niyo wabaga wayambara sinzi uko Imana yabikoraga ariko ntabwo twasaga nabi ntabwo mwasaga nabi sinzi uko byagendaga nanjye ubu ngubu nibwo mbikurura ahubwo ni Imana yabahabaye tekereza ko nta bundi buryo uri gukura amafaranga y'imyenda amavuta uri umukobwa urabizi abakobwa bakenera ibintu byinshi nta sinzi ariko twasaga neza ku buryo wabaga wagiye nk'i Kigali ntagire n'umuntu urabukwa ko uvuye mu buryo n'abasore batekereza yuko meze neza cyane uburyo bagira ati uri w'i Kigali wenda cyangwa hehe ngo nyine ni Imana yabikoraga niko ntekereza ubu ngubu uri muri business ndashaka kumva bwa buzima niyo mpamvu ngiye kukubaza iki kibazo wigeze ukoreraho amafaranga mu nkambi uyashakisha mu bintu runaka mu nkambi nta kazi nakoze ntako kuko navuye mu nkambi niga mu wa gatatu biba ngombwa ko njya kwigira igisenyi guhera mu wa kane nibwo ubuzima nabukomereje igisenyi mbese ubuzima bwanjye bwahereye nibona ndi mutoya kugeza mu wa gatatu secondaire ubundi buzima kuva mu wa kane gusoza ni bwakomereje igisenyi umunsi utazibagirwa mu nkambi ya gihembe umunsi ntazibagirwa bya bindi bihora bikugaruka mu mutwe utekereje inkambi sabe niba navugaga inkambi ni ikintu kibi sinzi ariko si nziza inkambi ntabwo ari nziza nta muntu wakwifuriza undi guhunga ntabwo ari ikintu cyiza ariko iyo wakisanzemo nta yandi mahitamo ikintu umuntu aba atibagirwa hari igihe byabaga ngombwa ko nta byo kurya kandi nyine ukabona nta kundi wakora iki kuryama nyine ukizirika umukanda disi umuntu wabonye musa neza ntabwo umuntu ashobora gutekereza yuko wabibwirwa n'iki ntabwo wabimenya ubu se ntabwo nigeze kuburaraho nka kangahe ntabwo wabyumva
ariko nk'abantu bahabaye ubu Janine azuko inzara iryana ewe ndabizi pe burase nshobora gutambuka ku muntu mbona ashonje cyane mfite nk'amafaranga ntabwo nabishobora mu byukuri ubuzima bwakomereje igisenyi ariko hahandi wize yabangwaho gihembe cyangwa igisenyi n'ahandi wigiye mu Rwanda mbere yo kugenda ndetse n'uyu munsi nta muntu urakubwira yuko uri impunzi ukumva harakano katari keza ku mutima wawe wenda mbere hari umukobwa witwa nyagotomera akinana muri kanyamukwengo akinana na kanyamukwengo yigeze kumbwira story ye y'ukuntu bimugendekera ko bamwita impunzi ko bamutekereza nk'umuntu uta urumva abantu batahabaye sinzi bawumva kuri impunzi usa nkaho uri umuntu utuzuye usa nkaho uri umuntu w'ibibazo byinshi byinshi ariko ariko ntago ariko biba bimeze wenda nk'icyo gihe turi ndi igisenyi ntago twumvaga nyine ko twavuga ko turi impunzi kubera ko ikibazo si uko byabaga biduteye isoni ahubwo ba bandi bumva nyine niba uri impunzi uri umuntu ushobora kuba utuzuye uri umuntu mbese utabona n'agaceri k'ijana umuntu utishoboye nyine uraho wanasuzugura tukabikaba ngombwa se ko twabikipinga ku ruhande ariko kuri twebwe twabaga turi proud n'ahantu tuva kugeza uyu munsi wabihagaze gute rero kugeza uyu munsi na amahirwe naragize ko twajya muri Amerika narangije secondaire aho ngaho igisenyi Dominicans hehe wize hehe nize kuri gusanga twariganye buriya se nize kuri groupe scolaire mutura hari amunsi yankamira neza niho nize nahize imyaka itatu ubuzima bugenda neza ntabwo byari bikomeye kuko ntabwo nabaga mu kigo ndarangiza narangije Dominicanze Demi-seize bwo kwa kundi ugitekereza ndakora iki biragenda ute ndajya ku ishuri se ngira amahirwe ibyo kujya muri Amerika nibwo byatangiye byatangiye Demi-seize Demi-disete tuba turagiye ntabwo byatinze ntabwo mbese ntabwo nabaye umushomeri cyane ngo bitindemo ka gasozi nakumugisha koko sakumugisha singorata singorata sabe ubu ugiye muri Amerika wagiye muri Amerika ku itike y'ubuhunzi cyangwa ni abavandimwe bakujyanye byagenze gute kandi ariyo mpamvu nkubwira ngo ni agasozi k'umugisha umva nta n'igiceri urumva nyine ni ku itike y'ubuhunzi ni ku itike y'ubuhunzi uragenda ugeze muri Amerika washyikiye hehe nashyikiye muri Georgia muri Georgia ubuzima rero urumva wiviriye ni umujyi ariko toroshye kuwubamo nyine ugitangira ubuzima ntabwo byari byoroshye sabe ni iki kitari cyoroshye rero twahageze urahagera ntabwo ubuzi gutwara kandi kujya ku kazi n'imodoka nta kongereza ubuzi biba bigoye akazi wabonaga ko kuba wahita ukora ukabona umuntu ugutwara kari akazi gakomeye ko gukora mu bintu bikonje bikonje cyane ku buryo twinjiragamo tugakonje intoki ugasohoka hanze uri kugira ngo intoki zongere zikore zabaye nka barafu urabyumva rero ntabwo byari byoroshye ubuzima bwarakomeje ntabwo byari byoroshye reka twumve wa mukobwa uvuye ku gasozi k'umugisha agahita yibona Atlanta Georgia ubwo ni gute ubuzima bwakomereye urumva Amerika itandukanye na Afurika ni ahantu hateye imbere cyane haba ku nyubako uburyo abantu babayeho niki cyagucanze niki cyagugoye bwa mbere ikintu gicanga cyane rero ariko ni hafi ya byose kubera ko byose aba ari bike kuko niyo wava hano wenda uturuze nk'i Kigali usanzwe uba ahantu hameze neza habamo agacalenji gakeya noneho uvuye hari ahantu kuri ka gasozi k'umugisha byose byari bishyashya kwaba ari ukujya guhaha umva ukayoberwa se ndahaha kuko babyita ntubizi biba bitandukanye n'uko muri Afurika tubyita gusa wenda biba byoroshye kuko urabireba ukabimenya kandi haba hariho ibiciro wabona uyafite ukagitwara waba wakimenye ubwo nyine hari ibyo tutamenyaga ni ibiki se byakuyobeye bwa mbere mu guhaha ikintu cyanyobeye ni watermelon nagize ngo ni igihaza
Ariko ari uruhaza witwaye. Eh, nayo zigo aho bwa mbere dushobora kuba twaratwaye tuzi ngo ni gihaza. Eh. Tugeze mu rugo dusatuye. Buzanga. Bihaza byinoze no mutuku. Uzanga kiva mu ibizi. Kiva mu ibizi bitukuye. Ubwo nyine abandi twahasanze nibo bagiye batwigisha. Ariko muri make ibintu byose bari bishye. Ibintu byose bari bishye. Ugenda wiga wiga. Yego. Uti mu kazi twakoze kubera yuko umuntu ataramenya gutwara nyine ubuzima nyine bari ugutangira gutangira no gutangira. Uti byari bigoye. Nakaye kazi watangiriyemo kugira ngo twumve ibi ngibi none byo kwambika abantu uko byaje kuza akazi natangiriyemo na akazi gasanzwe ko gukora ahantu babaga ama chicken inkoko niho natangiriye ari umubazi ntago nabagaga habari mu ubuntu byinshi bitandukanye ababaga abazoza abakuramo wenda nkari amaguru kuyoza ibintu nk'ibyo Ubuze twahita mwibagiro ubwo ni mwibagira ry'inkoko mwibagira ry'inkoko hari hakonje kubera cyaba hakonje kurusha handi urumva hagomba kuba hakonje kubera ko babagira ngo inyama zabo zitangirika zitaza gupfa rero ukora mu bintu bikonje bikonje ariko kandi ukoresha intoki baguhereza ibintu bya protection byo kwambara mu ntoki ariko style urakonje ako kazi niko wavuyemo se cyo gukora ibi ngibi Oya akazi nakavuyemo bisa nkaho byanze muri yo state ukiri muri ako ngako kuko abo mu rugo ntibabashije kuba bagashobora biba ngombwa ko twimuka tukajya gushaka ubundi buzima mu yindi state kuko hariya biremewe yo hamwe byanze ujya kugerageza andi mahirwe kuko no mu Rwanda biremewe hano biramutse byanze wemeye kujya ikibungo bigakunda wewe na hariya rero ubwo twavuye muri Atlanta tujya ahantu bita muri Carolina ugezeho wakoze uduki se ngezeyo ho noneho nagiye mu kazi ngiye gushaka akazi nyine bakanyaretse ngo ndakore ibi ntabwo se ubu aka kazi ndakabona kuko nyine ntabwo nabibonaga kuko kari akazi ko gukora imodoka ano matapi yo hejuru y'imodoka amatapi yo hejuru y'imodoka urabona mu imbere mu modoka rero tapi haba hariho udutara naho ufata kuri purafo y'imodoka kiriya nicyo niho twakoraga ahantu nahise nkora urumva uvuye muri mu bagira ry'inkoko ugiye gukora imodoka birahuye se nizo ubwo wakoragamo iki muri ibyo ngibyo byose urabona nyine na purafo yo hejuru kiriya giprafo nicyo twakoraga ubwo buri buntu buba burimo imbere mutabona nibwo twashiragamo cyakuzura bakagitwara urumva nta kazi kari gahari nyine byari byoroshye ahantu heza hashyushye hatandukanye na bwa bukonje mvuyemo n'umushahara urazamuka n'umushahara warazamutse ntaho byari bihuriye kuko Georgia ntaho byari bihuriye Georgia kugera kugere ku kazi byadutwaraga amasaha nk'abiri n'igice cya hafi atatu kugenda no kugaruka kuko urumva niba baragutwaraga twageraga turi benshi kunyuraho bakakunyuraho bakanyura ku wundi bakajya kugeraho nk'isaha ishize utegereje no mu gutaha bikabuka basanga bakoresheje nk'amasaha atatu kugenda no kugaruka urumva niba wakoze nk'amasaha umunani ugashyira nayo amasaha atatu bikaba nk'amasaha cumi n'abiri kandi wakoze amasaha umunani ntaho rero ntabwo byari bihuye yego muri Carolina we ubuzima burakunda akazi ko gukora ari amaparafo y'imodoka ni akazi kari koroshye umushahara nta kibazo ari hafi nawe mwe angahe ku isaha harya ngo ni standard imwe cyangwa birahinduka oya birahinduka bitewe n'ikigo umuntu akorera biterwa n'aho ukora ubwo nyine ubuzima busa nk'aho bwatangiye tugeze muri Carolina naho muri Georgia wa ubwo Jeanine turi kuganira nawe rero avuye muri ka kazi ko gukora izo purafo z'imodoka cyangwa se ku kazi ntabwo nzi ukuntu kitwa waje kukavamo ujya mu kahe cyangwa waje kukavamo ujya mu biki ushobora no gusanga utaragiye mu kazi nakavuyemo biba ngombwa ko nimuka nsanze umugabo ahantu haba wahise ufatiraho urarongo wahise mfatiraho ubwo nahavuye navuye muri ako kazi ngiye mu yindi state ngiye aho umugabo niyo mpamvu nakavuyeho iyo bitaba ibyo na n'ubu mba nk'ikarere ujya muri iyo Ohio njya muri iyo Ohio ariho ndi ubu ngubu wakoze ubukwe ryari nakoze ubukwe 2020 ejo bundi mu kwa cumi na kumwe kuri 28 ejo bundi ndacyari mu cyaje mu mwaka umwe akabebe karaho se akabebe karaho ni agasore se ni akabebe umwaka umwe se ni igisore waramuzanye
Arina. Yego. Aho ngaho umaze gukora ubukwe nibwo wambwiye ko wagize idea yo gutangira iyi business yo kwambika abantu gukora decoration no kwita ku bwiza bw'abantu muri rusange. Kuko buryo umuntu yambika umuntu akamukorera decoration ahantu ari bukorere yaba no mu buzima busanzwe cyangwa mu birori buryo buri muri amuho bwiza. Sha no gusanga na makeup yikora nk'ingi nziza mbona bagukoreye. Ndayikora. Zara rinete zari zayihishe koko. Nagiye kuyibona. Wahise witamurura. Ndayikora. Byaje gute rero? Kwambika abageni byaje. Nawe ufite twari dufite ubukwe. Tutarageraho, tutarageraho. Reka tubwire abantu ninde wagitsinze, ninde wambitse Jeanine. Muvuge. Muvuge. Neza ko twamaze kuko ikiganiro kiratambutse. Umuntu wanyambitse ni mpore fashe. Mpore fashion. Eh. Akora akazi kose. Akora hano mu mujyi hano inyuma. Hano inyuma. Yambika abantu benshi. Niba ntako ntageze ngo mbakopeze. Yambika Brianne tujya tumwakira. Yambika Rocky tujya tumwakira. Yambitse Kadafi twaramwakiri. Yambitse Chita twaramwakiri. Yambitse benshi. Yambitse ba seti twarabakiriye. Ba seti na banyabitanga na abantu muri zubi muri rusange. Ni benshi yagiye yambika. Yambitse super manager yambitse benshi. Ari benshi. Ni wa kwambitse. Ni wa nyambitse. Ninde wagitsinze? Wagitsinze turamukubita inote y'ibihumbi 10 kabisa uko byagenda kose. Kuko wambaye neza. Nivuga ngo ikoti ryadodewe mu Rwanda gutya bimeze. Gutya bimeze umva umuntu ushaka kuberwa kwa mpore agakorera akazi kose. Hano ni sawa kabisa. Mugabo wawe yakubonye? Yakubonye uyu munsi ubuntu wambaye? Yambonye. Yakubonye? Ni byiza kabisa kuba mu Rwanda dufite abantu bazi kudoda ibintu byiza nk'ibi ngibi. Si we wenyine hari n'abandi benshi. Uyu nguyu nawe niko akazi akora, ni byo tugiye kwinjiramo sasa. Kuri side ya business, nawe niba uri mu Rwanda ukaba ukeneye kwambara neza, si ngombwa ibi ngibi gusa, hari n'ibindi bagira style zitandukanye. Harya bambika abageni? Nambika abageni. Wowe ndavugaga kwampore. Harya ariko ni umupartenere wawe n'uwanjye. Turakorana. Yambika n'abagabo, abakobwa. N'abageni ku ruhande rw'umugabo na makoti. Arabandika. Ni sawa. Twe tugeze none kuri idea uburyo yaje. Hari akazi wabagamo ukiri muri Carolina. Ugeze muri Columbus. Urabihagarika. Ntabwo nabihagaritse. Nagiye mu kandi kazi bisanzwe muri Ohio. Ubwo dufite ubukwe nibwo natekereje kuko hari ukuntu nyine uba utaragera ku kintu wakigeraho akaba ariho ugitekerezaho. Dufite ubukwe rero kuko nashakaga ibintu by'imikenyero, ibintu by'amakoti, ndebye ukuntu bimeze iriya mu rugo nyine. Kose kubera ko umuntu atabikora. Ko numva ko niba ari gukodesha barayambara bayigusubize kandi numva nta mvune irimo. Imikenyero wayiteguye nk'uyu munsi bakayitwara ejo nta cyaba gikomeye kirimo. Rero niho nahise ngira idea ndavuga reka nze ni ukuvuga ngo niyo twambaye mu bukwe bwacu njyewe wayishatse. Niwe wayishatse. Ntabwo nagiye gukodesha. Byabaye ngombwa ko nyikora kugira ngo nzakomerezeho. Ndayikoresha ubukwe buraba bubaye rero nibwo nahise mfatiraho. Ndavuga reka ntangire nambika abageni. Ubwo nkajya nambika abageni, imikenyero, imishanana. Yabaye iy'abagabo, yaba iy'abamama, yaba iy'abakobwa, byose mba mbifite. Ubwo ni wowe watangiye ubyidodera se? Ni ukuvuga tubituma inaha. Tubituma inaha, ukavuga ati nkeneye no mukenyero, ubu ushaka barakugezaho. Ubwo ntibigorana? Urumva numva kubikora ubidodera muri Amerika ku buryo ugikeneye uhita ukimuha. Ibintu tubikura inaha. Tubikura inaha iby'imikenyero. Biragorana kubyohereza ariko kugura ntago bigoye. Kugura ntago bigoye. Ni ukuvuga ngo uragurisha we ntukodesha? Ndakodesha. Urakodesha? Ariko ushaka no kugura ndawuguha. Nk'umukenyero iyo ugeze muri Amerika ubugura angahe? Biterwa. Kubera ko imikenyero iba itandukanye biterwa n'uwo ari we. Sina presiza ngo nangahe. Woroheje. Kugura burundu ukawutwara? Si ubu wajya mu madorari ntabwo wajya mu munsi y'amadorari ijana.
ni make ntagari menshi. Ni menshi kandi abari umukenyero wawe usajye wambara kubishaka. Ubwo se mpore mwahuje gute none? Mwamenye niye he? Cyakoze kera nkimwumva numvaga ari umugabo w'umukire bo muri nko muri za Canada iyo ngiye. Kumbe ni umukire wibera Kigali. Wibera Kigali. Waraza kumbwira ngo ibyo mubikuremo. Uko nari muzi kuri Instagram namubazaga ikoti wenda nshaka ikoti ry'umugabo inzinga ba muri Amerika inzingo niba ndikeneye kwa mbere nk'ejo ndahita nibona ngasanga nyine ntago bikunze kubera ampaye nk'ibyumweru bibiri ako n'icyo gihe mbere ubu ngubu nshaka n'ikoti Mr. 2 ahita ari impereza ubwo rero mpita ngira igitekerezo ndavuga ati wakorana na Mpore kajya nkorera amakoti y'abasore n'abagabo nyine bakoze ubukwe baba bakeneye amakoti amashati aya made in Rwanda agakweto keza se mbese nta kintu cyari cyo cyose ushaka turakibona kandi ku minsi ingahe Mr. 2 umuntu ari muri Amerika ari hose uri kuvuga niyo nashaka iko chatsi koti ni ukuvuga ngo umuntu uri ahantu bita Washington ashobora gukenera ikoti azajyana mu bukwe ku cyumweru ubu turi kwa gatanu ku cyumweru kazarimo no kuvuga muri ukendaho ntago habara kubera ko iposta ntago ikora ariko niba uhereye kwa mbere kugera niba uhereye kwa mbere ukavuga nkeneye ikoti ya business mu minsi ya business ni iminsi itatu tubara ikoti riba rikugezeho mure rero ubwo mwamenye nyiri ryari mwamenyaniye kuri Instagram mwamenye nyiri ryari ntago ari kera urumva nanjye si ntago ibintu ndabirambamo nuko style nyine nabikunze ndavuga ko mbyinjira wa mbyinjiyemo nkore rero igitekerezo ni nko mu kwa gatanu ati ubwo nimwe igitekerezo cyaje kuko nambikaga imikenyero gusa abantu bajye bambaza se nta makoti ugira rero biba ngombwa ko nshaka umuntu twakorana akajya mpereza amakoti rero biba ngombwa kuko mporeho nari muzi nafite na nimero ye mbona biroroshye muvugishije ntago yangoye nawe ndamushimira cyane kuko yaramfashije erega hagorana abantu batagize bakire abakire ntago bagora ayumva nta mpamvu abakire nkore twagusuhuje ubwo byakomeje gutyo nyine mpita ahita yemera kumpa partnership ubu ngubu agakoti kariko kose nshaka nako kanya ahita akankorera ni ukuvuga ngo umuntu ukeneye nk'ibintu bya Mpore ari muri Amerika wowe bimugezaho ako kanya mbese waca kwa Mpore waca kwa Jeanine uri muri Amerika byose ni kimwe mbese nta Jeanine nta muri state zose Amerika yose aho waba uri hose tukugezaho ibintu byawe mu gihe gitoya aha ni gutyo bimeze mwabyumvise uyu ni Jeanine ukora ibijyanye n'imideri nyuma yuko yavuye ku gasozi k'umugisha ibyumba ubu ngubu akaba atuye muri Ohio muri Amerika niyo firidi arimo mwumvise urugendo aho yaturutse aho ageze kugeza uyu munsi ntabwo byari byoroshye ariko ubu ngubu byarashobotse mwambika abantu se ibimeze bite ni ibiki donc umuntu ashobora kubona ukuvuga ngo imike duhere nko muri dote ni mufite ubukwe dote ikintu cyaricyo cyose ushaka mu mikenyero biriya biseke byo gutwaramo ibintu ibiki mbese ikintu icyo ari cyo cyose kereye muri dote kiraboneka ambara inkweto ziriya nkoni mufite yo sitoke se kuko ngira ngo iminsi itatu bivana na Kigali ni ukuvuga njyewe mfite sitoke y'imishanana wenda ukeneye iby'amakoti utanga komande nkagukorera bikaza ariko bya dote byo urabifite byose wari ugiye kutubwira ibyo mufite ibyo mwambika ibyo twambika umuntu ubagannye ni iki Jeanine ya mwambika haba kwa Mpore cyangwa kwa Jeanine watubwiye ko mwavanze twaravanze twambika muri dote cyavuyeho turakwambika muri dote bikigakemuka muri reception na decoration se mwayikora turayikora tutanayikora tuba dufite n'abantu dukorana biba byoroshye kuko nahita nk'ubuhereza umuntu dukorana
bwo iby'imikenyero turabigira byose wajya muri reception amakoti amakoti ikoti ryose karushaka size ushaka uwo duhereza ibipimo tukagukorera mu minsi mikenyero na style ushaka nkingi nayo munashaka ku nkingi imisi gahe ngo ari umudamu ushaka kuri kunda ari muri America uramuhana imero uzamushyire irimeze nkari eh kabisa nimero yange se nyitange turaza kuyitanga ku bantu bari muri America bagutuma ibintu bantume ndi hano ndi kuri tele akantu kose ushaka ukaba ari umuntu abazisa yiziye ku buryo akubwira ati ngiyewe nambara gutya biba byoroshye iyo utabonye ibipimo uzana ifoto dukoresha ifoto akenshi dukoresha amafoto ariko style ibipimo nibyo biba biri se hari n'abantu bafite ibipimo byabo eh aho ngaho biba byoroshye ngo ukorera akantu keza mu minsi mike yakaba kakugezeho ni ukuvuga ngo umuntu ukeneye ibingibi byose araza gukontakta Jeanine cyangwa se wandikire mpore yarakitubwira ibindi umuntu ari gudukurikiye uri muri America cyangwa Canada na Canada birashoboka turacyari muri America ariko ntekereza ko naho hazashoboka ariko reka duhe muri America mubanze muyihaze wari urimo utubwira nyine imyambaro mu mugira kubera ko umuntu uri muri America cyangwa se nk'umuntu uri mu Rwanda ni urugero iyo utekereje America utekereza inkweto ya originali niba Air Jordan ushaka ugomba gutekereza ko nyine ari America yayiguha n'umuntu uri muri America agatekereza ko akeneye style zo muri Afurika niyo mpamvu ugenda kwibanda cyane kukubaza ngo ni ibiki abantu bazahamagara Jeanine bazakubaza ibihe abantu bazambaze amashati y'abagabo y'abasore udukoti turo twa Made in Rwanda cyane cyane nyine ibintu bituruka inaha ibyo mbafite ama jeans y'abahungu ameze neza mbese ama t-shirt yano ya Made in Rwanda mbese n'amakanzu y'aba mama ibitenge mbese nta kintu na kimwe washaka ngo kibure byose biba bihari niyo byashize muri stock uhita utanga komande ngahita mbituma Mr. 2 kwa Mpore Mr. 2 biba byangezeho nawe Mr. 2 urumva nta cyumweru byatwara aho ni sawa cyane turagenda tugana ku musozo w'ikiganiro Jeanine challenges wagize muri business yo kwandika abantu na decoration ni iyi muri America bitandukanye no mu Rwanda mu Rwanda ukeneye akantu k'imironko ufata moto kwirukanka niba ari utuntu twabuze ukahita tujya kutuza challenges ni izi rero zo muri business ni imikenyero cyane hari igihe umuntu akubwiye ati nkeneye uno mukenyero akakwereka nk'ifoto ati uyu mukenyero medi yari yambaye ndawushaka nimunzanire byihuse kandi wajya kubaza inaha wenda ugasanga umukenyero yavuyeho kera ntabwo wawubona rero kumubwira ngo arambara ibyo adashaka ugasanga bibaye ikibazo ariko nyine haba hari choice nyinshi umuhereza indi akabona ko nayo yayambara yego akabazo k'amatsiko ukora business ufite umuryango ku bw'amahirwe noneho menshi cyane ufite n'umwana ibyo bintu ni gute ubukombaye ninga bigakunda kita ku mwana wawe numvise ko ntabakozi mugira kita kuri business kita ku mugabo kita no ku buzima bwawe reka ubigenza gute ntago biba byoroshye ariko tena iyo ukora ikintu mu mwanya wacyo tujye ngo niba ari akazi imikenyero mba ngomba kuyitegura kare niba mfite nk'ikiraka k'abantu nzambika muri weekend nkamenya ndayitegura iyo ndangije kuyitegura nta bindi njya mu bindi byo mu rugo cyangwa se ibyo kwita ku mwana ibintu nk'ibyo gusa umenya buri kintu n'igihe cyacyo nibwo bigufasha mu gihe gito umaze muri Amerika n'icyo ukumbura inahangaha mu Rwanda nkumbura inaha ikintu ukunda gukumbura cyane nkumbura ibintu byinshi ni ibintu byinshi ukumbura inaha mbese wagize ngo ibintu byiriya byose ntabwo style ntabwo bimeze nk'ibyo inaha ari ibyo kurya ari ibyo kuba wenda nko kuba wakwicara nk'umunogo cyangwa se ariko cyane cyane nkumbura nk'abantu kuko ntidukunze kubonana cyane niyo tubonanye abari ku masaha uvuga ati mu kanya afite iyi gahunda wirukanka mbese abantu ntabwo ujya ubona baricaye nka kuna kwinaha usanga abantu bicaye bari mbese nta kindi kintu kiri mu mutwe iriya rero niba muhuye ni gahunda buri muntu we aba afite izindi gahunda ugasanga nyine nta kwicara ibyiza ni ibihe ibyiza ni ibyinaha kandi mubyita gutakaza igihe ni ugutakaza igihe ariko sitire nabyo biba bikenewe ese wabaho gutyo utahura n'abantu ngo mwicare mutere sitori muganire mucirinde nyine aba ari ikibazo ariko iriya ntabyo
gahunda nyine nyibugiye ahantu ni gahunda n'amasanga he urataho ujya mu bindi n'ubuhora twiruka none se Jeanine ntago twicara ufite capacity yo kwakira abantu benshi bazakugana umva mana we abantu bose imikenyerero irahari umuntu uri amakoti arahari se ninde ntakwakira se uwari wowe wese pe bahe contact yawe contact iri director pana kuvanga ngo urumvanga iyo uhamagaye ngo ni runaka nkuvugisha ngo hanyuma ngo nabakazambwira ko nimero yanjye ni ngiye yitaba haba kuri WhatsApp haba kuri call isanzwe ako mugiye ndi naha wakoresha WhatsApp eh WhatsApp iriho ni ubanza plus 1 kane 0 kane 99 karindwi 19 gatanu umunani eh subiremo neza twumve umanza plus 1 kane 0 oya urabeshye Ubanza kamenyetso ko guteranya. Wari ubabeshye. Akamenyetso ko guteranya rimwe, kane zero kane, icyenda icyenda karindwi, rimwe icyenda gatanu umunani. Yego. Turaza kwibandikira kuri ku kiganiro hasi ku buryo muza kumuvugisha mu buryo buboroheye. Hanyuma social media platforms, kuko abantu benshi baba bashaka kureba amafoto. Nko kwa Mpore iyo ugiyeho kuri page ubona amashati meza ubona iki amakoti meza ukabona n'umuntu aryambaye akavuga uti nanjye ndashaka nk'iri ariko disa ryo ugera ugasanga taye yawe ntabwo ihuye niya wa wundi eh oya taye ari yose ari wayikora yari yose barayikora kuri platform yanjye mwajya kuri Instagram yanjye nitwa Jane G Fashion Design G Fashion Jane Jane G bidafatanye harimo akaronko Jane G Fashion Design iracyari cyashya kubera ko Instagram yanjye ya kera barayinyatse iyo mfite ni cyashya hariho imikenyero mikeya ariko ntekereza ko bizagenda yago ishyiraho ibindi yego ni gutyo bimeze mwabyumvise Jeanine afite byinshi azabageza umuntu uri muri Amerika akazagira icyo kibazo akabura aho gikemurira ntazatekereze ko ntamubwiye turagana ku musozo w'ikiganiro nsigaje kukubaza ikibazo kimwe ariko reka ngo uhe umwanya uvuge ikintu kiri ku mutima wawe nsigaje kukubaza akabazo koroshye ndumva nakareka nk'igendero kaza kukisubiriza ntakambenye se aho tugakeka ariko ni agaketse waketse iki aketse ka kandi isomo ngaho banza usubize ngaho banza wabwire ikiri ku mutima wawe sinabimenye ku mutima wanjye ndishimye ndashima Imana aho igeze idufasha cyangwa ikora ntago biba byoroshye ariko tugenda tuyibona umunsi ku wundi ngashimira ababyeyi banjye kuri kariya gasozi k'umugisha barahabaye ntago byari byoroshye ariko bagerageje uko bashoboye ngashimira abavandimwe banjye uyu mugabo wawe bari bari ubanza banza umugabo wawe banza umugabo nyuma y'ababyeyi bawe agomba gukurikiraho umugabo ngiye mukurikijeho ntacyo reka mushire umuhaye promosiyo ngashimira n'umugabo wanjye yangize uwo ndi we ubusimba ndi umubyeyi ariko kubera we ndi umumama ngakurikizaho abavandimwe banjye tuvukana titi ndamusuhuje yarakoze cyane aho bitari byoroshye yarahabaye imana izamuha umugisha ngashimira na Mpore aho byari bikomeye hari aho nangeraga nkabwo si Mpore byagucanze uvuga uti harya buriya ibintu bizavamo ko numva bitoroshye kabwira uzi twebwe twatangiye hashize imyaka 10 noneho urarira utangiye ejo bundi bisaba nyine uhatane ntago wakora business ngo tugenda hejuru gusa wowe wihangana ukore niba ubikunda koko ibintu bizaza amafazi yimeza ndamushimiye imana izamuha umugisha ngashimira na Sabe waduhaye ikiganiro Sabe ni umuntu mwiza cyane nuko mutari kumureba uri sirise ko batamboye ntago bajya bakubona so simbizi Sabe imana izaguha umugisha ukora ibiganiro byinshi bitandukanye turabikurikirana buriya amina imana izaguha umugisha ku byo ugenda ukora byose amina akabazo ka nyuma iyo wirebye ukareba aho waturutse kuva kuri aho gasozi k'umugisha mu byo wanyuzemo byose ukaba uri muri Amerika ukabona ufite business yawe ukora udakorera abazungu udakorera abanyamahanga ugukorera abantu bari intanga muri Afurika kuko nyaka ko n'amafaranga menshi winjiza
ushaka gusanga garuka hano muri Afrika. Kubera yuko niyo ukoranye na mpore ari amafaranga nawe asiga hano mu Rwanda, Rwanda Revenue kabonaho gutyo. Natwe tukabona imihanda. Iyo ubonye aho waturutse muri handi byari bigoye nko kwabivuze ukireba uri muri Amerika ukareba ubuzima bwawe muri rusange. Usanga ubuzima ari iki? Sabe ubuzima? Ubuzima ni iki se? Ubuzima nyine burahinduka. Cyangwa se ubuzima niba nabwita ngo ni ubusa, se ni ubusa. Sinzi uko nabyita ariko mbese nta hantu Imana itagukura, nta naho itakugeza. Kuko hari igihe nkuriye nk'agafoto wenda nka mbere tukiri mu nkambi bigikomeye wenda ndiriya mu rugo wenda nka gahunda ya mu gitondo hari igihe ubyutse wabonaga nko muri firigo nta kintu kirimo ugahita ufata imodoka ukajya kuri stoke ukagura icyo ushaka. Ariko gasanze ko umugisha hari igihe byambayeho nge nari ngiye ahantu kuri stoke ngiye kugura utuntu hari mu masaha ya saa yine ya mu gitondo mpita ndeba ukuntu nta mbese nta kibazo wavuga nta kintu kiri mu nzu ufite kugikemura mpita nkurura na ya foto mu nkambi habaga ari nka saa yine wenda ukabaza nka mama niba afite 200 ujya kugura imboga rimwe na rimwe akabura shasa be mpita numva nshimiye imana mu mutima pe ndabaga imana yarakoze ni ukuri kandi nuko nahise uwo munsi sinzawibagirwa ntabwo unyumvamo nahise mvuga ati imana yarakoze ni ukuri yarakoze cyane rero ni ukuvuga ngo ubuzima uko bwagenda kose burahinduka niba ugihumeka ukaba ugifite umwuka w'abazima ntukajye wiheba wowe ujye ukora kora ibyo wakagombye kuba wakora ubane n'abantu neza kuko abantu ntekereza ko utabana n'abantu ntabwo byavamo sitire ushaka amafaranga ariko n'abantu ugerageza kubana nabo yego ntekereza ko rero nta Imana itagukura nta naho itakugeza yego ni gutyo dusoje ikiganiro tugisoje tubwira abantu ngo nta kure Imana itagukura nta nakure itakugeza mwumvise aho yavuye mwumvise aho ageze ubwo na mpora aramutse yicaye hano akatubwira story ye ushobora gusanga nubwo tubona bimeze neza nawe afite story ikomeye kurusha iyi ngiyi reka nshimire by'umwihariko abafashe umwanya bakareba iki kiganiro nshimire mu buryo bukomeye cyane abazafata telefone bakakuvugisha bakubwira bati dukeneye ikintu muri Afurika abantu ndabakeneye kabisa dufashe dufite amadolari yacu ariko twabuze aho dutuma mutume Jeanine hanyuma nshimire nanone mu buryo bukomeye Jeanine wafashe umwanya we akemera kutuganiriza ntabwo habura umuntu umwe babiri batatu bagira nabo imbaraga z'ubuzima avuga ati kuba Jeanine yarabinyuzemo nange birashoboka ko nabinyuramo Jeanine wakoze cyane bonne chance mu buzima buri imbere kandi nituza muri Amerika tuzagusura welcome kabisa tuzakwakira neza yego ndabiteganya wakoze cyane Jeanine murakoze amina